Turabasuhuje mwese abadukurikiye kuri Pacis TV. Tubahaye ikaze kuri uyu munsi. Iki ni ikiganiro umunezero w'urugo nk'uko musanzwe mukimenyereye mugezweho kandi mugategurirwa nanjye Enise Uwase. Kuri uyu munsi tujye kuganira nanone kurera abana gikristo nk'uko twabiganiriyeho ubushize. Murabizi ubwo duheruka twaganiriye kukurera umwana, ariko dutangira ndetse no mu gihe ababyeyi batari basama uko bagomba kwitegura kuzarera umwana. Ni muri urwo rwego rero muri iki kiganiro twakomeje kugira ngo twongere ku cyiciro cya kabiri, turebe noneho ese umwana avutse yarerwa ate. Mu kiganiro cy'ubushize twarebeye hamwe inshingano z'ababyeyi. Umubyeyi, umugabo n'umugore twasanze bombi bafite inshingano zo kurera umwana, bakamuteganyiriza, bakamutekerereza, bakamukunda n'ibindi byinshi. Icyo gihe twabonye ko ari umugabo agomba gushyiramo imbaraga mu gufasha umugore, ndetse n'igihe atarasama yanasamye akamuba hafi mu buryo bwose bushoboka, kuko twasanze umubyeyi w'umumama atabawe hafi n'uwo bashakanye byazagira ingaruka ku mwana atwite. Muri iki kiganiro, iki ni igice cya kabiri cy'icyo kiganiro, kuko ubu noneho tugiye kureba umwana yavutse. Ntago ndi njyenyine rero muri iki kiganiro, ndi kumwe n'abatumirwa. Ariko abatumirwa tutarabageraho ngo mbababwire, reka turebere hamwe, mbateye amatsiko, turebere hamwe kurera umwana gikristo. Itegeko rigenga abantu n'umuryango riteganya ko umwana yandikwa mu minsi 30 akivuka. Ababyeyi bakashakisha buryo ki bagana mu irangamimerere bakamwandikisha. Ariko kandi hari ubwo akenshi bitagenda bityo. Hari ubwo umubyeyi agira impamvu zitandukanye zitamuturutseho, zabuze uburwayi ndetse n'ubundi buzima busanzwe, ugasanga umwana umubyeyi atandikishije wa mwana muri ya minsi iteganywa n'itegeko. Nyuma rero ahahugukiye cyangwa haboneye akanya, nubwo atariko byakagombye kugenda, ariko akwiye kwihutira kujya kwandikisha umwana. Umwana afite uburenganzira bwo kubazwi mu rwego rw'amategeko, umwana afite uburenganzira bwo kubazwi mu rwego rwa Kiliziya, umwana afite uburenganzira bwo kwandikwa akagira identite, niko navuga irangamimerere imuranga. Ababyeyi rero mwese muduteze amatwi, ndetse n'abandi bazaba ababyeyi mu gihe kizaza, mwese twagira ngo tubakangurire gukurikirana iki kiganiro. Kirimo inyigisho nyinshi, kirimo uko umuntu yafata rwose ingamba zo kurera umwana akamurera gikristo. Mubyeyi udakoze inshingano zawe neza, aho sinatinya kuvuga ko ubukoze icyaha. Rwose inshingano zawe ugomba kuzinoza mu buryo bwose bushoboka, umwana akura mu bwenge, mu myitwarire, hose ari umuntu unogeye abamubona, ufite imyitwarire mizima ndetse ishimwa n'abantu n'Imana. Umwana wese akura ahindagurika rero, haba mu mitekerereze, mu gihagararo no mu bwenge. Inzobere zivuga ko umwana ufite umwaka umwe aba agenda ariko afashe ku bintu, ashobora guterura igikombe akinywesha nk'igikombe cy'amata. Ku myaka ibiri abashobora kuzamuka nk'ingazi esikariye zitari ndende, akanazimanuka akaba yazamuka akamanuka, aho ni ku myaka ibiri. Gutera agapira ni ibyiciro byinshi, cyangwa se n'ibimenyetso byinshi, cyangwa se navuga ni ibikorwa byinshi umwana agenda akora. Ariko nagiye twagiye dushaka akantu kamwe k'ingenzi, wenda niyo kataba ingenzi ariko kamwe mu bigize uwo mwana muri ibyo byiciro. Ku myaka ibiri rero nk'uko nababwiraga, ashobora kuvuga interuro ngufi, agashobora nanone gukoresha ibimenyetso kugira ngo amenyeshe ba bantu icyo ashaka kuvuga, cyane ko ataramenya kuvuga neza, ariko nakoresha ikimenyetso abamwumva barihutira kumva, cyane birabafasha kumva ubutumwa yashakaga kubaha. Ashobora gusaba ibyo kurya, turacyari ku mwana w'imyaka ibiri. Ku myaka itatu arikunda, abana ashobora no kwikuriramo inkweto, ni urugero. Abashaka kwikuriramo imyenda, cyakoze wenda gufungura ibifungo bikaba byamugora.
tugiye ku myaka ine ashobora kwikorera isuku ku mubiri we ntayikore ngo ayinoze ariko yabikora yahagerageza wenda abamuri hafi bakaba bamuba hafi kugira ngo babinoze kurushaho ku myaka itanu abamaze kumenya ubwenge akora byose abikorana bakwendetse n'ubwenge abazi kuvuga neza ashobora no gutondeka inyuguti aba yigenga mu kuvuga n'ibindi abashaka kubana n'abantu ariyemera abamaze kumva ko amaze gukura akunda kwitabwaho n'ibindi tugende tuganira ku myaka itandatu usanga umwana ashobora gukina imikino agasabana na bagenzi be ashobora kubyina ashobora kwandika ndetse wenda umukono ukawusomeka neza kuko usanga kenshi ahangaha hari nubwo umwana atangira ishuri iyo atabashije kwiga ishuri ry'incuke akaba yaheraho ngaho itandatu irindwi gutyo ababyeyi bati noneho najye mu ishuri ibi rero nibikeya mu byo umwana yakagombye na uvuga kuri izo etape kuri ibyo byiciro byose nababwira nti umwana bigenda gutya na gutyo kuko nababwira rero dutangira ikiganiro sindi ngenyine muri iki kiganiro ndi kumwe n'abatumirwa b'inzobere babizi neza babisobanukiwe bafite ubumenyi bwinshi bagiye kudusangiza reka mbahe ikaze mbakire ndabakire muri studio za Pacis TV nyamurakoze mwatangira mwibwira abaduteze amatwi ndetse batureba murakoze twaje turi umuryango genitwa Nsengiyumva Innocent Jani Liberata Mujayesu tukaba twashakanye tumaranye imyaka 12 dufitanye abana bane abahungu babiri n'abakobwa babiri nge nkaba ndi umupsikologe clinicien cyangwa muganga w'imitekerezo y'imyitwarire bya muntu nge nkaba ndi umurezi mu ishuri rya Rezi Hondert de Don Bosco ishami ry'igikondo tukaba twembi turi muri Communauté de l'Emmanuel twishimiye rero kongera kugaruka muri studio ya Pacis TV kuganira ku burere bwa gikirisitu bw'umwana murakoze cyane kuba mwongeye kugaruka muri studio za Pacis TV nk'uko ubushize twagiranye ikiganiro namwe mukatubwira kuva umwana ndetse atarasamwa n'igihe umwana yasamwe uko ababyeyi bagomba kubyitwaramo imyitwarire y'ababyeyi nongera gushimira cyane abari baduteze amatwi ku butumwa bwanyu mwagiye mutwohereza ubutumwa butandukanye mutugaragariza ko rwose izo nyigisho zabaguye neza zabanogeye n'ubu rero ndabashishikariza rwose gukomeza gukurikirana ikindi cyiciro bagarutse Innocent na Liberata bagiye kudusangiza byinshi nk'uko rero ubushize twaganiriye nagira ngo mbabaze umwana noneho arasamwe ariko noneho umwana agiye kuvuka igihe cyo kuvuka kirageze umwana aravutse mwadutangira urwo rugendo mukadusangiza ubwo bunararibonye umwana yavutse urakoze ubushize twari twahereye ku burere bw'umwana akiri mu nda tuvuga ko ababyeyi be umugabo n'umugore cyangwa se papa we na mama we bafite inshingano zo kumutegurira uko azavuka uko azabaho ibizamugenga ibi byose babifitiye inshingano izo nshingano bazihawe igihe bahinduka umwe igihe bahabwa muri rwa rukundo rwabaranze rwatumye bagira umunsi w'ubukwe bwabo byatumye urwo rukundo nirwo rwatumye baba umwe bahinduka umwe mbese babanje kubaka ubumwe bwabo hanyuma nyuma y'ubumwe bahabwa iyindi nshingano yo gutanga ubuzima ariho harimo kubyara no kurera akaba ari nabyo turimo tuganira kubyara no kurera urwo rugendo rero rutangira aho umugabo n'umugore bahura hanyuma uburyo bahuye bari mu gihe cy'uburumbuke bikabyara ubuzima ubwo buzima bushya bakabutwara y'amezi ajya kugera cyangwa se agera ku icyenda kuko ariho abana bavuka mbere y'amezi icyenda
icyo gihe rero urwo rugendo rw'amezi 9 nirwo ruzatanga umwana cya gihe azavuka impundu zikavuga impundu zikavuga abanyarwanda tufite umuco mwiza wo kwakirana impundu umwana wavutse wo kwakirana impundu ubwo buzima bushya uwo muntu mushya waje kuri iyi si aba ari umuntu mushya udafite undi basa utazanagira n'undi bazigira basa kiba rero igitangaza gikomeye niyo mpamvu tuba tugomba kumwakira neza abamaze ayo mezi yose ari wenyine none aje agana abandi aravutse rugamba yabivuze neza mu ndirimbo yaririmbye yitwa uwera avuga ko tuje kuvuza impundu ku mwana wavutse ni nziza muzayidushakire tuyisangire n'abateze amatwi Pacis TV uwo mwana rero aravutse afite uko yateguwe n'ababyeyi be wenda se n'abavandimwe wenda se n'abandi bantu ba muri urwo rugo bafite uko bamwiteguye ibyo nibyo tugiye gukurikizaho tureba yego inosara akazi cyane nuko umuryango ukanezerwa uti kaze neza kana keza uje mu bawe bagukunda ababyeyi bagatanga impundu bakamwakirana impundu nuko ubwuzu bugataha umuryango tumaze kwakira rero ko kana kaje katugana nahise ntekereza muri cya gihe cy'amezi umubyeyi yari atwite akora rya sengesho twabonye ati nyagasani nishimiye ko ngiye kuzakubyarira akana noneho rero ka kana kavutse tugiye kukarira kakimara kugera ku isi ngiye kuvuga aka gace kabanza ni ukuvuga ngo iki gihe cyose tugiye kumarana turavuga ku mwana ukivuka kuva ku munsi wa mbere kugera ku myaka 6 ni igihe rero bita age de beton ni ukuvuga ni igihe gikomeye cy'ubuzima bwa muntu ababyeyi bagomba kwitondera kuko iyo umuntu agiye kubaka akora fondasiyo ifite beto ikomeye koko kugira ngo inzu itazahungabanywa n'imiyaga yose ibonetse ikaba yagwa mu buryo bworoshye uyu mwana rero nawe muri iki gihe tugomba kumwitaho tukamubungabunga kugira ngo intangiriro ye izabe nzima kandi ikomere nuko rero uyu mwana ukivuka hari imyitwarire mama asabwa kugira by'umwihariko kugira ngo areme muri uwo mwana icyo nakwita confiance en soi cyangwa se icyizere umwana tumurememo icyizere ibyo rero bikorwa cyangwa se bifashwa cyane cyane na mama w'umwana mama umubyara ubwo tuvuze amaburakindi yaba yapfuye cyangwa se ari ibindi bibazo ariko ahangaha mama ndasimburwa mama rero ndasimburwa ugomba kugerageza kwita ku bintu by'ibanze umwana akeneye kuvuga kurya kunywa kwituma isuku gusinzira ibyo byose mama agomba kubyitaho haba mu kubikora neza ndetse haba no kubikorera igihe ndetse no kuri gahunda no kuri gahunda ni ukuvuga akonsa neza atarangaye ahari n'umutima we wose kirazira ni bibi yuko yajya konsa ari no kuri telefone yandika ababyeyi babyaye barabizi neza cyane yuko iyo umubyeyi arimo konsa akana kaba kamureba mu maso muri uko kumureba rero kaba kareba ese mama afite ayahe marangamutima umutima we ufungukiye bingana gute ni ukuvuga ngo rwose iyo unarebye neza aranakwinjira ukumva kugeze ku mutima ibyo uvuga ni byo ribere hari umubyeyi wambwiye arakuze atari kuzareba iyo wonsa umwana agutamika agatoki ke mu kanwa ati buriya kenshi abikora abona warangaye nibyo kuko wamuhaye ibere ariko wenda arayibonera ureba hirya utamureba akeneye kwitabwaho ni ibyo byose uri kutubwira ni byo koko rwose birasaba rero yuko umubyeyi w'umumama kuri kino gihe aba
atarangaye nyine kugira ngo n'umwana abibone ko arimo kumuha umutima arimo kumuha urukundo cyane cyane ko ushize twabonye ko umwana yumva guhera ku mezi atandatu ntago ari ukumva n'amatwi gusa hari no kumva n'amarangamutima ye bivuga ko niba arebye umubyeyi we akabona arangaye hari icyo umwana bimubwira bivuga ko rero ni ngombwa ko umubyeyi rwose ibyo akoreye umwana byose abikora ahari wese kandi atarangaye bivuga ngo ntago agomba kumwonsa ari uko umwana yarize ngo ahogore agomba kumenya ngo mbese umwana aheruka konka ryari ese akeneye gukorerwa isuku rya atagombye gutabaza igihe cyose arira hanyuma rero uyu mubyeyi uko agenda abikora neza n'urukundo hari byinshi byirema muri wa mwana icyo kizere akazakurizamo kwiyizera ubwe ariko no kuzizera abandi namara gukura ni nabyo usanga nyine agenda akura neza haba mu gihagararo haba no mu bwenge ugasanga uko agiye gukingiza buri kwezi arasanga umwana arimo kwiyongeraho amagarama ibiro se donc no kubera ko yitaweho nyine muri icyo gihe ugasanga rero dukunda kuvuga ngo roho nzima mu mubiri muzima ubwo twe turimo twivugira umubiri uburyo nyine umubyeyi agomba kumubungabunga ku mubiri noneho se kuri roho byo byagenda bite uyu mwana wa zeru wo mu gihe cya zeru kugera ku mwaka umwe nawe roho ye ikeneye kwitabwaho aha ngaha ndashishikariza cyane ababyeyi ko hari igihe usanga roho aha ngaha cyangwa se uburere bwa gikirisitu bw'umwana butitaweho kandi rwose ni ngombwa by'umwihariko kiriziya gatolika umubyeyi wacu ahora dushishikariza yuko kuva umwana akivuga kugera ku mezi atandatu byibuze atakagombye kuyarenza umwana atarabatizwa kugira ngo yongere yakirwe mu muryango w'abana b'Imana yenise yatangiye abivuga ngo mu nzego za leta aranditswe niba yanditswe se muri kiriziya aho yaranditswe ni muri iki cyiciro rero naho agomba kujya guturwa Imana mu ngoro rwose babyeyi nange ibyo biri no mu bwishingire bwa kibyeyi ababyeyi babyaye umwana bahamagarirwa uko bamuha bamushakira amata kigozi uko bamushakira utwenda amapijama yo kurarana bahamagarirwa no gutekereza kuko bagakwiye kuba barabitekereje cya gihe ataranavuka ubwishingire bwa kibyeyi bugera aho ngaho aho bagakwiye kuvuga bati ariko uyu mwana wa mugani ko tubona yavutse ese koko dutinde kumubatirisha iyo turebye nk'ubuzima bw'abatagatifu benshi usanga batubwira ko babatizwaga ku munsi wa kabiri wenda dushobora kutabigezaho ariko nanone ntiturenze amezi atandatu ubu ngubu hari igihe dutinda kubera ko tugishakisha amafaranga yo kuzakora ibirori biryoshye ariko iyo urebye ubona atari cyo cyihutirwa cyane atari cyo cyangombwa cyane icyangombwa ku muntu usobanukiwe n'ubwishingire bwa kibyeyi kandi uzi inshingano z'umubyeyi mu kubyara no kurera icyo ngicyo yagitekerezaho kare je rero umwana wacu yavutse agejeje ku mwaka umwe mama yagerageje kwitanga n'umutima we wose kugira ngo akure ku mubiri no kuri roho noneho umwana wacu agejeje umwaka umwe kugera ku myaka itatu umwana ufite umwaka umwe mu kanya ubici kuri zeru agiye kuri umwe inasa ataragira n'icyo akunganiraho wavuze uti ni age de beto urwo ni ururimi rw'igifaransa mu kinyarwanda cyangwa se ubundi kuki bawise age de beto age de beto ni uburyo bashatse kuvuga ikinyarwanda ubundi hari n'imigani ibivuga umwana apfa mu iterura n'iyindi nk'iyo ngiyo itwereka yuko mu by'ukuri iterura ni ryari riva ryari rikageza ryari ni muri iriya myaka itandatu ibanza y'ubuzima bwa muntu niho hari ubusobeke n'ubusobanukirwe bw'ubuzima bwe ku buzima bwe nk'uko tuza kubibona turasanga
uko azitwara kera yarabaye mukuru bifite isano bifitanye isano no muri iriya myaka itandatu bishaka kuvuga ko ubundi byakabaye byiza umwana abanye n'ababyeyi muri iyi myaka itandatu byibuze bafite uburyo bamwitayeho nk'uko turi bugende tubibona muri iki kiganiro beto turayizi iyo ikoze neza ikabikoreshejwe ibikoresho beto ni ririya dari ikaba ikoreshejwe ibikoresho inubahirije amabwiriza n'amategeko agenga imyubakire bishaka kuvuga ko ayo mategeko n'amabwiriza ni ubu buryo umugabo n'umugore bahamagarirwa cyangwa se basabwa kubanira wa mwana kugira ngo bazamwubake bazubake ya fondasiyo ya beto bityo imyaka y'izaza izaze isanga atarahungabanye cyangwa nta byuho yifitemo bityo bizamuhe kuba umuntu uhagaze bwuma kuko ubwo tuzi ko beto ikomeye nayo n'imyaka hari yo gukomeza cyane umwana mu burere no kwa kundi twabivugaga haba kuri roho no mu mitekerereze n'iki byose ni ukuvuga ngo nicyo cyiciro se gikomeye cyane do kuva mbega avuka kugera ku mwaka umwe niho hagombwa gushyirwa imbaraga kuko kumva beto barabitsindagiye kugera ku myaka itandatu niyo myaka shingiro y'ubuzima niyo aje do beto yego yego uyu mwana rero ugize umwaka umwe ikintu cya mbere hari byinshi bimuranga turimo turabivuga ariko buri mubyeyi urimo kureba Pacis TV afite umwana afite abana agenda areba no kubana kuko byagiye bigenda cyangwa se n'abaturanyi n'abandi umuntu agenda ahura nabo iki kigero cyo kuva ku mwana kumwe kugeza ku myaka itatu birangwa n'ibintu byinshi harimo ko umwana atangira kugenda nk'uko mwabivuze mutangira iki kiganiro atangira kugenda no kugenda ubwabyo ni ikibazo biri ntabwo byizana birigwa umubyeyi akagufasha ukazajya ugwa akagufasha akazageza ubwo akurekura ibyo ni urugendo ibyo ni urugendo uko bihera n'ubukambakamba wa mugani kubavuka kugeza hariya hanyuma ikindi ni uko atangira kuvuga ku mezi 18 umwana aba atangiye kuba yavuga hanyuma ku myaka itatu ubundi aba afite ubushobozi bwo kuba yavuga amagambo agera kuri 180 yo mu rurimi rwe kavukire ese umwana wacu abasha kuvuga kuri ayo mezi hariho uburyo umwana atinda bitewe n'impamvu ubundi akenshi abana b'imfura kubera ko bataba bafite abo baganira nabo abo bakina hari igihe batinda ugasanga bafite mutwaro utari ariko ababyeyi ntibakagire impungenge biba bizaza icyangombwa ni ukumwitaho no kumukunda no kugenda nyine tumufasha kubasha gutera ako gatambwe hanyuma ikindi ni uko muri kino kigero umwana arushaho kwikunda ni ku mwaka umwe kugeza ku myaka itatu ni cya gihe umwana aba ageze mu kigero cyo guhisha ku ndyo akantu muhagiye kose agashyira hano inyuma akaguhisha ukamuha umugati uti wowe ukongera ugatega akaboko uti mpa akakwima kandi ari wowe wari umaze kumuha ahangaha rero binatwereke ko aba ageze mu gihe cyo kubaka muntu we affirmation de soi ageze mu gihe cyo kwiyubaka cyo kubaka muntu we cyo kumva ko nawe ari umuntu iki gihe kiratangaje c'est quand même merveilleux ni igitangaza kumva ko umwana agize amenye ko nawe burya ari umuntu ni ikintu gikomeye cyane yego aha kandi donc yamenye ko ari umuntu ashaka noneho gutangira kubwirwa inkuru akunda inkuru tumubwire
udukuru duto dutoya tumuririmbira uturirimbo none wa mwana iyo utangiye kugira akantu uvuga aza akwegera kugira ngo umubwire ahangabe natwigishe ngo ni ibiki tubwira abantu ese ni ibiki tuganira mu rugo iwacu nimugoroba mu muryango ese cya gitaramo cy'umuryango tuvugamo ibiki kuko uyu mwana niba tumufite ibyo ngibyo azabifata kuko ahanga hari na hahandi noneho atangira gushaka kumenya ibijyanye n'imiterere ya sosiyete ahanga agashaka kwigana ababyeyi be nicyakigira umwana atangira gushaka kwigana ababyeyi be niba yabonye mama ari gusokoza agatangira gusokoza niba yabonye mama arimo gushyiraho twa tuntu twiza nawe akagenda akadufata yatangiye kwigana uko abandi babigenza ariho hahandi hava ko abakobwa bigana mama abahungu bakigana papa turabibona mu kanya ariko naho ngaho yego ako inosa ukiri aho nagira ngo dushimangire ku kintu uvuze uravuze uti umwana aha kuri iki kigero akeneye ko mumubwira udukuru arimo arigana nyamara hari ababyeyi bamwe na bamwe bashobora kuba batekereza ko gutaha avuye ku kazi akabaza ati yariye yanyweye amata wamuhinduriye pamperisi bihagije akumva ko ibyo byose bijya umuntu amubwira ati niko byakozwe ni amahoro burya agomba gushaka umwanya akamuha utwo dukuru akamuganiriza hari ababyeyi nta bavuga ko nta urusha nyina w'umwana imbabazi kandi kuko nibyo ariko kurera biratandukanye nk'uko namwe mubizi najya ngo dushimangire kuri icyo kintu cyane kuba duteze amatwi batwumva bumva kuri ubu burere bw'abana kuri iki kiganiro bamenye rwose izo nshingano kuko wa mugani ntiwazajya kurera umwana uko wabivuze uburere bw'umwana umwana apfa mu iterura ngo utangire kumurera afite imyaka 5-6 utarahereye kuri 3 nk'uko bitubwiye ababyeyi bashakire nk'uko babihugukiwe noneho wenda bari batabizi bashakire akanya gahagije babana kuri iyo myaka utubwiye utwo tuntu tw'udukuru kwigana aza kwigana atakubona ntabwo bishoboka bivuga ko ubundi umubyeyi niba atashye ageze mu rugo amaze amasaha menshi atari kumwe n'umwana bo nuko nyine ni amaburakindi hari abatahana n'akazi akajya kugakomeza mu rugo ariko ubundi kugera mu rugo ufite umwana kuri muri kino kigero wagakwiye kugerayo wamaze no gufunga telefone ibintu byose wabishyize ku ruhande ukabanza ukamuha akanya akaza aba afite n'udukuru twinjira akubwira mbere bataramenya kuvuga neza rimwe na rimwe akabivuga afite ubwuzu akakubwira utundi ukamutega amatwi byonyine kubona ko umuhaye icyo gihe ko hari utarangaye umwana biramwubaka ni na cya cyizere dutangira kubaka mu mwana kubona ko nawe atazajagarara atazajya afata ibintu bibiri ngo abikorere icyarimwe ibyo ngibyo rero ni ngombwa tubigerageze babyeyi tugerageze kubyumva no kubishyiramo akabaraga mbo ntabwo byoroshye ariko birasaba ko tubishyira mu mico yacu muri abitide zacu uko kwita ku mwana rwose tutarangaye nta kindi kiduhugije hanyuma yamara kutubwira wenda akaba aribwo tujya gukora uturimo cyangwa turiya ariko hari uburyo twabanje kumuha umwanya ahangaha ni naho tunavuga ngo dutangira no kumwubaka muri kino gihe n'ubundi cy'umwaka umwe kugeza kuri itatu kubaka fierté ye ubwo fierté sinzi uko turi buyivuge mu kinyarwanda ariko tugatangira kumushimira niba yakoze neza tukamushimira tukanamushimira uko kunaje kudusanga kutubwira utwo dukuru yatuzaniye wenda se kamambiri utwo twose tukamushimira kuko uko kumushimira biramwubaka bizamuhe kera kuzajya akora ikintu akumva yuko nawe anyuzwe naho ubundi azajya kuri ibyo yiboneye avuga ati n'ubundi ntabwo bari bunshinga ntawabibonye buri kintu cyose gifite
turi bubone mahangaha kuva kuri zero kugeza ku myaka itandatu gifite ingaruka mbi cyangwa nziza mu buzima bwa kera bw'umuntu. Usibye ibyo rero, umwana uri muri kino kigihe cy'umwaka umwe kugeza ku myaka itatu aniga kumenya ibyemewe n'ibitemewe, ibyo bita les interdits. Iki kiremewe, iki ntikemewe, gutukana ntibyemewe, gutukana ntibyemewe. Kuko ubundi buri rugo ruba rufite uburere bwabwo, amabwiriza n'amategeko agenga buri muryango. Papa rero niwe wagakwiye kubwira umwana ati rero umwana iki ntikemewe, mbone naho handi hava ikinyabupfura. Burya biri hamwe n'umuntu mukuru uba ugomba kumuhagurukira, ariko ntago azabyiga atabibwiwe atanabibonye, dore atabonye uwo muco ku babyeyi be. Ntago yabyibwira atabitojwe atabibwiwe atanabibonye dore atabonye uwo muco ku babyeyi be. Niyo ngo umwana azabikora kuko n'ababyeyi ariko afite icyo abareberaho. Muri kwa kwigana watubwiye bigana n'iyo mico myiza ababyeyi bafite cyangwa iyo mibi. Ibi byose rero bigenda bimuha kumenya uburyo bwo kwitwara. Kuri iyi myaka niba umwana aziga kugira isuku, ni age de propreté, donc azamenya kugira isuku, ntihazareka gukora pipi ku buriri, nibwo azamenya gushyira gahunda mu bintu bye, mu twenda twe, utwo tuntu, utwo dukinisho twe, ayo mapupe ye, abazi uko bigenda. Ibyo byose ni byiza kumuba hafi tutamukanze, tudafashe ibintu bye ngo tuyihutaze. Hari abantu bagira gutya, agafata nk'igipupe cy'umwana we ahubwo akakimesa. Buriya mwarimu uzi ko kumesa igipupe cy'umwana cyane cyane ibingibi by'ibinunusi ni bibi, kuko uko yagifashe na za nkunda yaciriyeho we abazumva afitanye umubano n'icyo gipupe cye, bifite uburyo byubatse mu bwonko bwe. Kugenda ukakimesa rero arakiyoberwa, bivuga ko uko kuntu utwo tuntu usanga cyatwaye umwana cyane nabwo, ahubwo cyanduye cyane, usibye kwandura ahubwo cyaramutwa, ntiyasinzira atagifite ntiya. Iyo umubyeyi yabaye hafi y'umwana akabibona, ntabwo umwana yatwarwa n'igipupe gusumbya uko uwo mwanya yahuha mama we cyangwa se undi mubyeyi. Ibyo bikwereka ko bitwereka umwanya noneho duhaye umwana umwanya ungana iki, ko igipupe cyadusimbuye. Ubwo rero niba tuzemera gusimburwa n'ibipupe cyangwa n'ibinunusi, ntabwo bizaba, ntituzaba tukiri muri za nshingano za kibyeyi nk'uko twazibwiwe kuva mu ntangiriro. Ibi byose rero ni na byiza ko tureka umwana akagira za initiative, akamenya ngo agiye wenda gukina n'ibitaka, wenda se afite ibipupe twamuguriye ubu ngubu dusigaye dufite n'ibindi bitari iby'abantu bakoreshaga kera, ku buntu bagikina umupira wa karere n'urugero basigaye bakina baro. Si ngombwa kibyakira, ariko nanone twibuze umwana gukambakamba, kugenda wenda n'ibirenge ku makaro cyangwa se kuri sima. Izo za initiative afashe zo kujya gufata utuntu ngo ajye guteka, wenda guteka cyangwa se ajye gukora akazu, izo za initiative twoye kuzimubuza. Uko tuzimubuza turamutera amakimbirane izatume kera atazigira yibwiriza ngo yagira ikintu akora. Ibyo byose ni ibintu bishobora kubaka umwana cyangwa se bikamwangiza. Ku bijyanye rero n'imyemerere, ntabyo ni ngombwa. Twarimo tuvuga ko umwana abagomba kubatizwa, kubatirishwa, abagomba gutozwa gusenga, abagomba kuzajya ajyanwa mu misa. Akenshi dusanzwe tubona ko bigorana, ugasanga umubyeyi aravuze ngo umwana arakubagana. Umwana nta kubagana aba ari ku kazi. Abantu benshi bazi ngo umwana ngo abana ngo barakubagana, burya iyo barimo gukubagana
bo kuri bo baba bari ku kazi. Rero niba tumujyanye akatubuza kwicara ngo tube confortable mu kiliziya, za nshingano za kibyeyi zidusaba ko n'ubundi nyine dufasha umwana kubaho ngaho, kuko twabonye ko yatangiye gushaka kujya guhura n'abandi kureba ibidukikije kugira gute. Icyo gihe rero ni byiza ko tubimuherekezamo kugira ngo njyewe nze gushaka wenda akandi kanya nsenge ntuje, ariko cya gihe namujyanye mu misa nari mfite umugambi wo kugira ngo njye kumwereka Nyagasani, ariko nanamutoze ko burya umuntu ashobora kugenda akajya ahantu hari abantu benshi. Iyo byanze rero na konsantarasiyo, iyo byanze aho ashobora gusohoka mukajyana hanze, ariko ntitwinube nk'ababyeyi ngo twumve yuko ngo tutasenze ngo nimujyana mu kiliziya ngo azajya ambwira ngo dusohoke buri kanya. Ariko nyine niyo myaka ye, ntabwo afite ubushobozi bwo kwihanganira icyo gihe cyose. Rega nawe urimo kwinuba niko wari umeze igihe wari ufite iyo myaka. Iyo tugeze aho ngaho rero nibwo ubundi twagakwiye kubitekerezaho tukamureka nawe akagerageza. Nshuti bakunzi, mudukurikiye kuri Pacis TV. Ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tugisoreje aha, mutwemerere tuzakurikire ikindi kiganiro cy'ubutaha. Njye wabagezaga ikiganiro ndetse ukibategurira ndi Uwasenise. Abatumirwa bacu namwe ndabashimiye, mwakoze cyane. Ubutaha nabwo mpamya ko muzadukundira mukaza tugakomeza bino byiciro. Murakoze cyane. Ubwo naho ubutaha mukomeze mugire ibihe byiza, munogerwe na gahunda Pacis TV igenda ibagezaho. Mugire amahoro.